Shuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda Kristo Yesu akuzwe ikaze muri kiganiro tumenye bibiliya uyu munsi tugiye kuganira ku bami ba mbere bayoboye Isiraheli aribo Sauli Daudi na Salomoni ni ikiganiro mwateguriwe na Ndagije Imana Diogene ari ugiye kukibageza uhoraho ugaba wingabo iwawe koko hateye ubuzu Amora kumutima na hokonwe no kuhakumbura mana hiru uzima Onanu tunyoni twarahato yintaho itatsa mahoro mana ya Mahirwe abatuye mu ngoro yawe agahora bagusingiza Abayisiraheli bageze mu gihugu cy'isezerano bayowe n'abacamanza umurimo w'ubucamanza wari ukuyobora ibitero mu gihe cy'intambara akumva afite ubutumwa bw'Imana ngo afashe kurwanira igihugu bahawe intambara yarangira bakisubirira mu ntara yabo Ubuyobozi bwabo bwamaze imyaka igera nko kuri 200. Muri iyo myaka yose ntibabashije kunga ubumwe bw'imiryango ndetse rubanda batangira kwinubira no kurarikira ko bagira ubuyobozi buhamye kandi mahanga yarabakikije. Nibwo rubanda bisabiye umwami. Umwanditsi w'igitabo cya mbere cya Samweli abitubwira muri aya magambo. Ngo abakuru b'imiryango ya Isiraheli bose barakorana maze basanga Samweli irama. Baramubwira bati durashaje kandi abungu wawe ntibagukurikiza none rero utwimikira umwami ajya tuyora nk'umuyandi mahanga yose ibyo bibabaza cyane Samweli ubwo bavugaga bati twimikira umwami ajya tuyobora nuko Samweli atakambira uhoraho uhoraho abwira Samweli ati tega amatwi abo bantu nibyo bakubwira byose si wowe banze ahubwo nige ntibashaka ko umwami wabo barakugenzereza nk'uko bangenjeje kuva umunsi mbakuye mu Misiri kugeza uyu munsi ubwo banyimuraga bakayoboka izindi mana none rero umva icyo bakubwira ariko kandi unabasobanure neza uburyo umwami bashaka azabategeka rubanda ntiwumvaga icyo bishakiraga no kugira umwami kandi mahanga kandi uhoraho wabavanye mu bucakara bwa Misiri yarabahagije abinyujije kuri Samweli Uhoraho yababwiye ingaruka zo gushaka kuyorwa kandi mahanga ngo nuko imbaga yasabaga umwami Samweli ayisubiriramo amagambo yose uhoraho yavuze arababwira ati dore ko umwami musaba azabategeka azafata abahungu banyu abagira abanyamagare ye n'abanyamafarasi ye maze bazajye birukana imbere y'igare rye azabagira abatware babana igihumbi n'abantu 50 abagira abahinzi b'imirima ye n'abasaruzi b'imyaka ye bamucura intwaro zo kurwanisha n'ibyuma byo gushyira ku mafarasi azafata abakobwa banyu ho abakozi b'imibavu abanyagikoni n'abatetsi b'imigati azabatwara imirima yanyu imizabibu n'imizeti yanyu y'inyamibwa azabigabire abagaragu be azafata umugabane wa 10 w'imbuto zanyu n'uw'imizabibu yanyu maze abigabire abanyarugobe n'abagaragu be azabanyaga abagaragu n'abaja banyu n'inyamibwa zo mu basore banyu n'indogobe zanyu maze abikoresha imirimo ye azafata umugabane wa 10 w'amatungo yanyu namu bwanyu muzahinduke abacakarabe nuko munsi muzacura imiburogo mutiye n'uwo mwami mwihitiyemo nyamara uwo munsi uhoraho ntazabasubiza ariko iyo mbaga yanga kumvira Samweli baravuga bati icyo dushaka n'uwo mwami kugira ngo natwe tuzamere nk'andi mahanga yose umwami wacu azatuyora azatujya imbere anaturengere mu ntambara turwana Samweli atega amatwi ayo magambo yose ya rubanda maze ageza kuri Uhoraho nuko Uhoraho abwira Samweli ati bemerere ubimikira umwami Samweli niko kubwira Abayisiraheli ati nimugende buri muntu asubire mu mugi we tubisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa 8 uhere ku murongo wa 4 ukagera kwa 22 akenshi Imana ntirwanya uguhitamo kwacu kuko yabiduhereye uburenganzira
ariko hari igihe amahitamo yacu anyuranya no gushaka kwayo ariyo mpamvu ingaruka zitabura. Nuko Uhoraho yemera ko Abayisraheli batangira kuyoborwa n'abami. Tugiye kurebera hamwe abami batatu ba mbere ba Isiraheli nk'uko nabivuze mu ntangiriro z'iki kiganiro. Sawuli ni we wabaye umwami wa mbere wa Isiraheli. Umwami wa mbere wategetse umuryango wa Isiraheli nyuma y'abacamanza ni Sawuli ukomokaga mu muryango wa Benyamini. Ngo nuko Samweli afata urwabya rw'amavuta ayisuka ku mutwe wa Sawuli aramuhobera maze aravuga ati: "Mbese aho Uhoraho wagusize ngo ube umutware w'umuryango we? Uyu munsi nitumara gutandukana urahura n'abagabo babiri hafi y'imva ya Rasheli ku rubibi rw'igihugu cya Benyamini iserisa bari bukubwire bati indogobero wagiye gushaka zarabonetse kandi so ntagihagaritse umutima kubera indogobe ahubwo ahagaritse kubera wowe." Ariho aravuga ati: "None by'umwana wanjye byo ndabigirane, nutirimuka aho ngaho uzagera ku giti cy'umushishi w'itaboru, uzahura n'abagabo batatu bazamuka bajya gusenga Imana i Beteli. Umwe azabahetse abana b'ihene batatu, undi atwaye imigati itatu, naho wa gatatu yikoreye uruhago rw'uruhu rurimo divayi. Bazakuramutsa kandi baguhe n'imigati ibiri, uzayakire. Hanyuma uzagera i Gibeya ku musozi w'Imana, aho abatware b'Abafilisiti batuye. Niwinjira mu mugi, uzahura n'itoro ry'abahanuzi bariho bahanura, baherekejwe n'inanga, ingoma, imyirongi n'imiduri, bava ahirengeye gusenga. Nuko umwuka w'Uhoraho uzakuzuremo, uhinduke umuntu mushya, utangire guhanura hamwe nabo. Ubwo numara kubona ibimenyetso uzakora ikizaba gikwiye, kuko Imana izaba iri kumwe nawe." Ibi nabyo tubisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa cumi uhere ku murongo wa mbere ukagera ku wa karindwi. Mu ntangiriro z'ubutegetsi bwe, Sawuli yakomeje kumvira Samweli akamugira inama ndetse agakurikiza amabwiriza y'Uhoraho. Ibi byatumye atsinda abanzi benshi barwanyaga Isiraheli, kuko Imana yari kumwe nawe nk'uko ijambo ry'Imana tumaze gusoma ribivuga. Ariko Sawuli ntiyafashe kimwe imiryango yose ya Isiraheli ndetse atangiye no kwiyomora kuri Samweli. Umuhanuzi amuteguza ko ubwami bwe utazaramba muri aya magambo: "Ariko noneho ubwami bwawe ntibuzaramba. Uhoraho yamaze kwishakira undi muntu ashyizeho umutima, kandi niwe yashyizeho ngo abe umwami w'umuryango we, kuko utumviye icyo Uhoraho yagutegetse." Tubisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa 13 umurongo wa 14. Hari impamvu twagarukaho zatumye ubwami bwa Sawuli budakomera kugeza burundutse. Imiryango imwe yashakaga kwigenga, habura gushyira hamwe bakomeza gukora nko mu gihe cy'abacamanza. Kwitandukanya n'umuhanuzi Samweli byazambije ibintu kugeza ubwo Sawuli yiha gukora imirimo nk'iy'ubuhereza bitambo. Samweli yaranzwe no kwica amategeko bituma Uhoraho amuzinukwa. Ngo Uhoraho niko kubwira Samweli muri aya magambo ati: "Ndicuza icyatumye mpa Sawuli ubwami, kuko yampingushye ntakurikiza amategeko yanjye." Nuko Samweli biramubabaza cyane, aratakambira Uhoraho ijoro ryose. Samweli abyuka mu gitondo cya kare kugira ngo ajye gusanganira Sawuli. Baza kumubwira bati: "Sawuli yageze i Karumeli ahishingira urwibutso, hanyuma aramanuka akomeza ajya i Giligali." Nuko Samweli amusangayo, maze Sawuli aramubwira ati: "Gira amahoro y'Uhoraho." Ariko Samweli aramubaza ati: "Ko numva imihebebo, nkumva imyabiro, n'ibyiki?" Sawuli aramusubiza ati: "Ni amatungo twavanye Amaleki, kuko ingabo zarokoye ay'inyamibwa mu nka no mu ntama kugira ngo bitureho igitambo Uhoraho Imana yawe, naho ibindi byose twabirimbuye." Ariko Samweli abwira Sawuli ati: "Ibyo birahagije, reka nanjye nkubwire ibyo Uhoraho yamenyesheje iri joro." Sawuli aramubwira ati: "Ngaho mbwira." Nuko Samweli aravuga ati: "Nubwo wigaya nawe ubwawe, ese ubundi nturi umutware w'imiryango ya Isiraheli? Uhoraho agusigiye ko umwami wa Isiraheli. Uhoraho yakohereje ku rugamba, maze arakubwira ati: genda urimbure bariya Abamaleki b'abanyabyaha ubarwanye kugeza igihe batsembiye bose hatasigara n'umwe. None niki cyaguteye kutumvira Uhoraho? Niki cyatumye ufata iminyago maze ugakora ikidashimisha Uhoraho?" Sawuli asubiza Samweli ati: "Numva ijwi ry'Uhoraho, kuko nagabye igitero aho yanyohereje, nkazana Gadi umwami wa Amaleki, naho Amaleki ubwayo nkayirimbura." Rubanda bafashe ku minyago iby'inyamibwa byagombaga kurimburwa, ari ku matungo magufi ari no ku maremare, kugira ngo bitureho igitambo Uhoraho Imana yawe i Giligali. Ariko Samweli aramubwira ati: "Ugira ngo Uhoraho yishimira ibitambo bitwikwa n'ibindi bitambo nk'uko ashimishwa n'uwumvira amategeko ye? Oya da, kumvira biruta igitambo icyo ari cyo cyose, no kwitonda bigasumba kure ibinure bya za rugeyo. Naho kwinubira Imana kukareshya n'icyaha cyo kuraguza, no kutava kwizima kukareshya n'ubupfumu.
none rero kubera ko wanze kumvira amategeko y'Uhoraho nawe yakwangiye gukomeza kuba umwami. Tubisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa 15 uhera ku murongo wa 10 ukagera kuri 23. Umutwe wa 22 w'igitabo cya mbere cya Samweli utwereka Sawuli yica abahereza bitambo binobo. Iki gikorwa cyatumye Sawuli yangwa n'abahereza bitambo n'imbaga yose. Ntacyari gisigaye atari kuva ku ngoma. Uhoraho ugaba w'ingabo, iwawe koko hateye ubwuzu, ampora ku mutima nahogojwe no kuhakumbura. Umwami wa kabiri wayoboye umuryango wa Isiraheli ni Dawudi kuva mwaka w'igihumbi kugera muri 970 imbere ya Yesu Kristo. Mu gitabo cya mbere cya Samweli uhereye ku mutwe wa 16 umurongo wa mbere kugera ku wa 13 tubona Uhoraho yohereza Samweli kujya gusiga amavuta y'ubutore nk'umwami Dawudi w'umuryango wa Yuda mu karere ka Betelehemu. Imana yongera guhamya ko ishobora gukora ibikomeye yifashisha abantu baciye bugufi. Umusore Dawudi wari umushumba w'amatungo ni we uzavamo umwami w'igihangange wa Isiraheli, ndetse yasizwe Sawuli akiriho kuko Uhoraho yari yaramukuyeho amaboko. Ngo Uhoraho abwira Samweli ati, uzakomeza kurira Sawuli kugeza ryari, kandi nanjye ubwanjye naramuzinutswe akaba atazongera kuba umwami wa Isiraheli. Uza amavuta ihembe ryawe maze ugende, nkohereje kwa Yese Betelehemu kuko nabonye umwami nshaka mu bahungu be. Igitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa 16 umurongo wa mbere. Muri uyu mutwe tubona uko Sawuli yagendaga arembera na Dawudi akarushaho kugira ubutoni no gukomera kugeza naho yagombaga kwivugana Sawuli baheganaga ariko ntabikore. Ibyo nabyo tubisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa 24 na 26. Sawuli yigicishije inkota ku rugamba n'Abafilisiti yanga ko bamufata mpiri. Nkuko tubisanga mu gitabo cya mbere cya Samweli umutwe wa 31. Ubuzima bwe baburangiye gutyo aho umwanya Dawudi. Nyuma y'urupfu rwa Sawuli, Dawudi yatoye ku mwami ariko babanza gushyamirana no kurwana hagati y'abashaga kwimika umuhungu wa Sawuli n'abifuzaga Dawudi. Aho ubushyamirane buhoshereje ku ngoma ya Dawudi, ibihugu baturanye byaramutinyaga. Ibwami hatangiye no kwandikirwa amateka y'igihugu ku buryo bunonose kandi busumbye kure uruherekane rw'amateka rwari rwarafashwe mu mutwe. Aha twabigeranye n'uburyo abanyarwanda bo hambere bafataga amateka bakayavuga mu bisigo bakajya bahererekanya kuko inyandiko zari zitaraza. Dawudi yakoze byinshi. Mu rwego rw'ubuyobozi, Dawudi yafashe umujyi wa Yeruzalemu nk'umurwa mukuru kandi himurirwa n'ubushyinguro bw'Uhoraho. Nkuko tubisanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli umutwe wa 5 uhereye ku murongo wa 6 ukagera ku wa 9. Ubushyinguro bw'isezerano ni bwa bundi bwari urimo ya mategeko y'Imana. Mu buyobozi bw'idini n'ubwa politiki bari bashyize hamwe, ndetse hanatangira imyizera akomeye y'umukiza uzakomoka mu nzu ya Dawudi. Nkuko tubisanga mu buhanuzi bwa Natani buri mu gitabo cya kabiri cya Samweli umutwe wa 7. Muri ibyo byose ariko ntihabuza amashyari, imico y'ahandi, gushyingiranwa n'abagore b'abanyamahanga, ndetse ageze no mu zabukuru igihugu gitangira kujegera. Kubera ubuyoboke n'icyubahiro cya Nyagasani byaranze Dawudi, hamwe no kuba yarahuje Isiraheli nk'igihugu kimwe, ibisekuruza bizakurikira bizakomeza kumurata no kurangamira umukiri uzakomoka mu nzu ye. Nk'uko tubisanga mu nyandiko z'abahanuzi harimo Izayi umutwe wa 7 umurongo wa 14 no mu gitabo cy'umuhanuzi Mika umutwe wa 4 umurongo wa 14. Uhoraho yagiranye isezerano n'inzu ya Dawudi. Dawudi mu bikorwa bye yashatse kubaka ingoro y'Uhoraho kugira ngo atuze mu bushyinguro bw'isezerano bwabaga mu ihema nko mu gihe cy'ubutayu igihe babugendanaga. Uhoraho amutumaho umuhanuzi Natani ngo amugere ko igihe kitaragera, ko ari Imana ubwayo izamwubakira inzu. Ibyo nabyo tubisanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli umutwe wa 7. Aho bavuga bati, ubwo rero umwami atura mu ngoro ye kandi Uhoraho amuhumure amukiza abanzi bose bari bamukikije.
Bukeye umwami abwira umuhanuzi Natani, dore ntuye mu nzu y'ibiti by'amasederi, naho ubushyinguro bw'Imana bukamwihema. Natani abwira umwami ati, icyo utekereza gukora cyose genda ugikore, kuko Uhoraho ari kumwe nawe. Nuko muri iryo joro ijambo ry'Uhoraho rigera kuri Natani muri aya magambo, genda ubwire umugaragu wanjye Dawudi uti, dore uko Uhoraho avuze, aho ni uzanyubakira inzu kugira ngo nyituremo. Ntabwo nigeze ntura mu nzu kuvugwa nakuraga Abayisraheli mu Misiri kugeza uyu munsi, ahubwo nagendaga mu ihema ariho ntuye. Ese mu gihe cyose nagendanaga n'Abayisraheli, hari ijambo na rimwe nigeze mbwira umwe mu batware ba Isirayeli nashyiriyeho kuragira umuryango wanjye Isirayeli nti, kuki mutanyubakiye inzu y'amasederi? None rero uzabwira umugaragu wanjye Dawudi uti, dore ko Uhoraho umugabe ngo abavuze, nijye wakuvanye mu rwuri inyuma y'amatungo kugira ngo umutware wa Isirayeli umuryango wanjye. Nari kumwe naho wajyaga hose gukiza abanzi bose bari baguhagurukiye, izina ryawe nzarigira ikirangirire mbese nk'iry'abandi bakomeye bo ku isi. Nzagena Isirayeli umuryango wanjye ahantu nyihashyire ihature ari ahayo bwite, ntizajegaje gukundi, kandi abagome ntibazongera kuyibuza uburyo nk'uko byagendaga kera. Mbese kuva igihe nshyizeho abacamanza ngo batereke Isirayeli umuryango wanjye kugeza na n'ubu, naguhaye ihumure ngo ukize abanzi bawe bose, ndetse Uhoraho akubwiye ko ubwe azakubakira inzu n'igihe iminsi yawe izaba yarangiye, maze ukazaba uri kumwe n'abasokuruza bawe. Nzakomeza inkomoko yawe inyuma yawe, nzimika uzawukomokaho ubwawe, kandi nkomeze ubwami bwe. Uwo ni we uzabakira inzu izina ryanjye, kandi nzakomeza ingoma y'iteka ryose. Nzamera umubyeyi nawe ambere umwana, nakora nabi nzamukosora, muhanishe inkoni nk'abantu, kandi mukubite izitamwica. Ariko imbabazi zanjye ntizizamuvaho nk'uko nazivanye kuri Sawuli nakwi imbere yawe. Inzu yawe n'ubwami bwawe bizahoraho imbere yanjye iteka, n'ingoma yawe izakomere iteka ryose. Ibyo tubisanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli, umutwe wa 7 uhere ku munwa wa 4 ukagera ku wa 17. Gusa umwami uzakomoka kuri Dawudi azahanwa nakora nabi kandi niyica isezerano. Ariko kutanyura Uhoraho ntibizaba impamvu yo gukuraho isezerano ry'Imana. No mu bihe byakomereye umuryango wa Isiraheli, bazahora bashingiye amizero yabo kuri ubuhanuzi, cyane ko Imana itivuguruza niyo ibyo yasezeranye byatinda, kuko ntiheranwa n'ibihe n'Uhoraho. Amarembera y'ingoma ya Dawudi. Mu gitabo cya 2 cya Samweli umutwe wa 11 kugera kwa 20, no mu gitabo cya 1 cy'Abami umutwe wa 2 kugera kwa 2, tubona Dawudi atangira kugenza nk'abandi bami bo mu gihe cye, aho bumva bafite uburenganzira kuri bose. Icyaha gikomeye yakoze ni ugutwara Betsabe ndetse akicisha umugabo we Uriya. Umwanditsi mutagatifu atubwira ko ibyo yakoze byababaje Uhoraho. Nuko Natani arazamenyesha Dawudi icyaha cye, ngo yohereza Natani kwa Dawudi aramusanga, maze aramubwira ati, habayeho abantu babiri mu mujyi, umwe ari umukungu undi ari umukene. Umukungu akagiye intama n'ibimasa bitabarika, umukene nta kantu namba yari afite uretse agatama yari yaraguze konyine, yarakagaburiraga maze gakurira iwe kumwe n'abana be, kakarya ku byo yaryagaho, kakanywera ku nkongoro ye, kandi kakaryama mu gituza cye, kari kamubereye rwose nk'umukobwa we. Umukungu rero aza kugenderwa n'umushyitsi, ntiyatekereza gufata mu ntama ze no mu bimasa bye ngo azimanire umugenzi wari iwe, ahubwo afata ku gatama ka wa mukene nuko azimanira umushyitsi we. Dawudi arakarira bikabije uwo muntu, abwira Natani ati, ndahiye Uhoraho nyir'ubuzima, umuntu wakoze ibyo akwiye gupfa, kandi ako gatama kazakishyura inshuro enye kubera ko yatinyutse gukora ibintu nk'ibyo kandi akaba atagize impuhwe. Nuko Natani abwira Dawudi ati, uwo muntu ni wowe, noneho rero Imana ya Isirayeli avuze atya, nijya kwisigiye amavuta ngo umwami wa Isirayeli, kandi nkurukora ikiganza cya Sawuli, naguhaye inzu ya shobuja, shyira mu maboko yawe abagore ba shobuja, naguhaye kandi inzu ya Isirayeli n'iya Yuda, nibyo bidahagije nzongeraho n'ibindi nk'ibyo. Ni iki cyatumye usuzugura ijambo ry'Uhoraho ugakora ibitamushimisha? Wicije inkota Uriya w'Umuhiti, ufata umugore w'umugire uwawe, nawe umwicisha inkota y'Abahamoni. Ubu rero inkota ntizava mu nzu yawe kubera ko wansuzuga, kandi ugacyura muka Uriya w'Umuhiti ukamugira umugore wawe. None rero dore ko Uhoraho avuze, nzaguteza ibyago bivuye mu nzu yawe bwite,
nzafata abagore bawe wirebera n'amaso yawe mbaho ndi muntu azaryamane nabo imbere yawe kumanywa yihangu wewe wabikoreye mu bwihisho ariko ibyo nzabikorera imbere y'Isirayeli yose kandi kumugaragaro amanywa Dawudi abwira Natani ati niko ko nacumiye ku Uhoraho Natani abwira Dawudi ati Uhoraho yaguhanaguyeho icyaha cyawe ntabwo uri bupfe ariko kubera ko muri ibyo watutse Uhoraho umuhungu wabyaye we azapfa nuko Natani asubiriwe tubisanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli umutwa 12 uhereye ku murongo wa mbere ukagera ku wa 15 Dawudi yabaye urugero rw'umuntu wamenye ko yacumuye akicuza agasaba imbabazi kandi akababarirwa nubwo Dawudi yagerageje kuzana umutekano agatsinda intambara zishoboka umuryango w'Imana ugatekana mu nzu ye bwite harimo amakimbirane umuhungu w'imfura Aminoni yicishijwe na murumuna we Abusalomu Dawudi nawe ahigana n'umwana yibyariye Abusalomu Salomoni na Adoniya nabo bagirana amakimbirane Dawudi yamaze ku ngoma imyaka 48, 7 yayimaze i Hebroni, indi 33 ayimara i Yerusalemu. Nyuma yo gutanga yasimbuwe n'umuhungu we Salomoni. Umwami wa gatatu twavuze tugiye kureba ni Salomoni wategetse Isiraheli kuva mu mwaka wa 970 kugera mu mwaka wa 930 imbere ya Yesu Kristo. Reka turebe ivuka rya Salomoni. Dawudi ahoza Betsabe umugore we ataha iwe maze aryamana nawe w'ikiyabyara umuhungu Dawudi amwita Salomoni. Uhora akunda uwo mwana ahera ko atuma umuhanuzi Natani kumenyesha Dawudi. Nuko Natani ahita amwita Yedidiya ari byo kuvuga uwakunzwe n'Uhoraho bikurikije ibyo Uhoraho yari yavuze. Tusanga mu gitabo cya kabiri cya Samweli umutwa 12 umurongo wa 24. Uyu Betsabe ni mukaburiya umwe Dawudi yari yaramwambuye. Na mbere yuko Dawudi atanga yahamagaye umuhungu we amwimanuro yagombaga gukurikiza kugira ngo umwami bwe buzarambe. Ngo Dawudi amaze kumva ko agiye gupfa yahamagaye umuhungu we Salomoni amuhaye amabwiriza agira ati ngiye kunyura inzira umuntu wese agomba kunyura naho we urakomera ubintware uzitondera kubahiriza ibyo Uhoraho Imana yawe yategetse ugendere mu nzira ze ubahiriza amategeko ye amateka ye amabwiriza ye n'ibyo adushinze byose nkuko byanditswe mu mategeko yahaye Musa nubigenza utyo uzabasha gutunganya neza ibyo uzabushaka kugeraho byose kandi Uhoraho azarangiza ijambo yambwiye agira ati abana bawe ne babenda kemwa mu mico bakagenda imbere yanjye bubahiriza amategeko n'umutima wabo wose n'imbaraga zabo zose nta na rimwe hazabura umwe muri bo uzazungura ingoma ya Isiraheli tubisanga mu gitabo cya kabiri cy'abami umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugera ku wa kane aha turumva ko gutunganira Uhoraho ari byo by'ingenzi kandi bitanga kuramba ese Salomoni azakurikiza inama za se Dawudi Salomoni yimye igihugu gitekanye higwizaho ubukire ateza imbere uvanganzo. Salomoni azwiho ubuhanga n'ubushishozi no kuba yarubatse ingoro ya Yerusalemu. Ku ngoma ye yashyize mu bikorwa igitekerezo cya Dawidi cy'ubuyoboke bukomeye cyo kubaka ingoro y'Imana. Nk'uko tubisanga mu gitabo cya mbere cy'abami umutwe wa 6 ndetse yubaka n'ingoro ye bwite. Ibyo bikorwa byombi byamuhesheje ishema ariko umutwaro w'umusoro n'amaturo y'ibwami bikubitiye ku mirimo y'uburetwa bakoraga byatangiye gutera kwijujuta muri rubanda ndetse n'imyumva bagatanya nk'uko tubisanga mu gitabo cya mbere cy'abami umutwe wa 5 umurongo wa 27 no mu mutwe wa 11 umurongo wa 26. Ikindi cyashegeshe ubwami bwa Salomoni no kuzana abagore b'abanyamahanga binjije ibigirwamana byabo muri Isiraheli. Ibyo nabyo tubisanga mu gitabo cya mbere cy'abami umutwe wa 11 umurongo wa 1. Bikubiteraho no gutonesha imiryango y'amajyepfo mu nkomoko ya Dawudi indi miryango arayirengagiza. Ibi bizavamo intandaro yo gucikamo kabiri kwa Isiraheli nyuma y'ubwami bwe. Nuvuga ko Salomoni yasize nta wasize igihugu kubera ko ubumwe bwari mu gihe cya Dawudi bwari bwarongeye gukendera.
Nzamupfukamira musaba imbabazi namuririmbire kugira ngo ibyo nkora bitazabimpa ubusa. Bana rukundo rwose uragana hehe umenye ko ibyo ukora ejo bizabimpa gusa. Nshuti bakunzi ba Radio Maria Rwanda, mwari muteze amatwi kino kiganiro tugeze ku musozo wacyo. Twaganiriye ku bami bikubitiro ba Isiraheli aribo Sauli. Sauli utarabashije gutunganira Uhoraho bituma ndetse amwimikiraho umwami wamukurikiye ariwe Dawidi. Dawidi yabashije ku ngomwe bw'umuryango ndetse akora ibikomeye, asiga igihugu giterereye, akiraga Salomoni waranzwe n'ubuhanga n'ibikorwa bikomeye birimo kubaka ingoro y'Imana. Ariko mu gutanga kwe yasize igihugu kiri mu ntando yo gucikamo kabiri, kubera yuko yatonesheje imiryango imwe yakomokagamo, indi imira nkaho gutanga kwe kwayihaye kwiruhutsa. Nibyo bizakurikira mu biganiro biri imbere. Hari icyo twakwigira kuri abami uko ari batatu. Sauli na Salomoni bazwiho ko bataratungana Imana ndetse bakaba barayobotse izindi mana. Dawidi akabazwiho kuba yarakomeye kuri Uhoraho, yacumura akicuza agasaba imbabazi kandi akazihabwa, ntabwo yigeze ayoka izindi mana. Uko gukomera ku mana niko akesha kugira isezerano ry'uko uzamukomokaho ari uzashinga ingoma ikomeye ya Isiraheli. Ni naho ijambo ry'Imana rihera ritwereka ko umukiza w'abantu Yesu Kristo akomoka mu gisekuru cya Dawidi. Dawidi akaba twigisha kunyura Imana kandi tukamenya ko mu ntege nke zacu Imana itadutererana, cyane cyane iyo dufashe gahunda yo kwigarukira. Mbashimiye ko twabanye muri iki kiganiro kandi mbifurije gukomeza kunogerwa na gahunda za Radio Maria Rwanda. Mwari kumwe na Ndagijimana Diogene.